Lompara ku kibuga cy'indege, microphone, murabizi neza abantu bagera ku bibuga by'indege, hari mikoro ziba zesitaye hejuru mu maparafo, udusipika dutoya cyane tuba twesitaye mu bikuta. Tubwira abantu ati, Batangira "Bimeze guhamagara, gute?" baravuga bati umuntu bita Lompara niba ari hafi yakwegera abantu bacekinga kugira ngo indege itaza kumusiga. Byari saa 6 za hano n'iminota 50, ari saa 5 n'indi minota yihariye ku kibuga cy'indege mu gihugu cya Cya muri Congo. Congo Kinshasa. Abamanaja barahamagara, telefone ayikuraho. Perezida wa ekipe ya Rayon Sport arahamagara. Abamanaja bo bari bageze ku kibuga. Abamanaja bo bari bahari, bari tayari, bakaniye, bavuga bati lazima dufate amapica, kuko iyo aza kwifotoza nitwe abantu ba mbere twari kubona amafoto, kuko twari guhita tuyereka abantu hano kuri YouTube channel. So, Lompara barategereza, bararwana, barahamagara indege. Kugira ngo ubyumve cyane, indege yageze ahantu ikererwaho iminota 10 bategereje, kubera ko mbere y'uko bigera ku wa kane, ku wa gatatu, Lompara yari yavuganye n'abantu bo ku kibuga cy'indege, ababwira ati njye ndaza. Na mu gitondo abwira abantu, aravuga ati njye ndaza. Indege isa nk'ikererewemo, kwa kuntu ko gusa nk'abahamagara bagira gute, isa nk'ikererewe. Abamanaja bavuye aho ngaho barakaye ku kigero cyo hejuru, bagera kwa Rompara. Bagezeyo babwira Rompara bati ibintu wakoze ni ibiki? Indege Amahano. yongeye kugusiga. Ariko urumva mu manager arakoreshwa nuko afite za 5 mili Rayon Sport iri Rayon Sport yamwongereye. Lompara ariko ikamubwira ko izazimuha ari uko ari uko amugejeje. Yaje, urumva umuntu abujije umuntu miliyoni 5 n'amafaranga menshi. None se wayamuha ataraza? Oya, ntabwo wayamuha, Faustin, kandi Agomba kuyamuha yahageze. Kandi n'umukinnyi ubwo yarakuriye, umukinnyi nawe akomeza kukurya. Hanyuma icyaje kuba, abamanaja bageze kwa Lompara baraserera ku kigero cyo hejuru, guserera hafi kurwana. Lompara bati wowe uruzuye, uri muzima? Lompara ashobora kuba Uri afite ikibazo. tayari ubwo? Cyangwa hari izindi kipe bari kuganira. Byageze saa 9, saa 8 zirya, telefone atarayisubizaho. Telefone yayishubijeho saa 10 z'iwa Kinshasa, ari saa 11 zo mu Rwanda. Perezida wa Rayon Sport aramuhamagara, aramwitaba. Nicyo kibazo cyabaye, waje ntabwo waje? Aramubwira ati perezida, I'm so sorry, ntabwo nigeze nza. Byagenze gute? Arikanga, byagenze gute? Aramubwira ati dore na n'ubu abamanaja ngaba hano tumaze kurwana nabo. Ikibazo nagize, ngiye kukubwiza ukuri, nataye ibyangombwa byose, nta cyangombwa na kimwe mfite, ibe identité, ibe pasiporo, ibe Yabitaye hese? Byose nabitaye ngo ndi mu nzira ndimo kujya ku kibuga cy'indege. Agakuraho phone se? Perezida wa Rayon Sport arikanga na telefone, ati perezida, bari kuwamemi niba Ata. atana simu wari kuwamemi yiba. Perezida wamubwiye Perezida wamubwiye akareka Lompara. Urumva, ati na telefone bari bayinyibye. Lompara Perezida yaraca. arika, perezida aramubwira Lompara ati, uwo "Ntibishoboka." ntiyanakina. Aramubwira ati perezida, ndakwinginze, ngusabye imbabazi, ndapfukamye, mbabarira, mi mwenyewe nitalipa tike ingine, mi mwenyewe, mi mwenyewe acha nitafute pesa, mi nitalipa tike, hiyo pesa yenyewe itaongezwa ku tike, mi ndo nitalipa, I'm so sorry. Aba manager baravuga bati perezida, uyu muhungu ntari sérieux. Bahise nabo Nababwiye bati ntari sérieux, yakuyeho telefoni, twanamuhamagaye, duhamagara abantu babo turamubura. Ahubwo agiye uko numva Jean Fidele ntabwo nta n'uwo mwanya yamuhaye Yahuye ni munini n'abesikoro cyane. Yahuye n'abesikoro, ariko iyo ukeneye umukinnyi, Faustin, urabyakira, nta abakinnyi None se n'abesikoro. uwo Lompara urumva ahageze Hitima, utajya umubura igihe cya match abakinnyi si ziremereye? abesikoro se? Si ibintu bisanzwe? Cyane. Abakinnyi n'abesikoro. Oya, ntabwo None ntabwo se ari bose. nkubwira ko Simpamya ko ari Ruvumbu, bose. uretse nkubwira ko Abenshi. Ruvumbu, wari uzi ko Ruvumbu Ntabwo yagoranye. Wari uzi ko Ruvumbu Azi. yararaga mu kabari? Wari uzi ko Ruvumbu yakopaga imyitozo akarara mu kabari, ntarare rukare, akaza aje muri rukare afite mu match igiye kuba afite umufuka, ariko umutoza akamushyiramo? Abakinnyi ni abesikoro. Atura umubi. Atura umubi. Abakinnyi niko Oya, bateye. ariko tuvuge muri transfer. Amacu uzi Kujya yakinnye kuza. y'igisenyi bakina na Marine, yaraye yimize, yateye ngo kufura, ntiyarenga urukuta, ntiyanarugeraho, ihita ivamo contre-attaque Marine. Ariko bateye. hiti, reka tuvuga umukinnyi uramwinginga, ashobora no kugira ibyo byo hanze, uramwinginga rimwe, kabiri, gatatu. Icyo nemeranye na Faustin, Oya, shaka plan B wa mugani. Yari umuhanga uragira. Uyu yakugora, Jean Faustin. Fidele namureke uyu, Bose, bazanamunyuraho byoroshye. Yarakwihamagariye. Uyu. Noneho Umuntu ukuvuga dore ngo ikintu yataye naje ibyangombwa kumenya, bijya ku kibuga cy'indege. dore ikintu naje kumenya, ngewe namenye gikomeye. Byabaye ngombwa kujya ku ruhande, njya kuganira n'umwe muri aba bamanaja, ni Chris, twagiye kuganira ku ruhande, arambwira ngo akurikije uko yabonye Rompara n'ibyo baganiriye. Rompara afite deal, aracyarimo akoresha amatike ya Rayon. Yambwiye ngo uyu kijana arakoresha Ari amatike ya gufata Rayon tike ya Rayon Sport, akayereka izindi kipe. Akayerekana muri Lupopo kugira ngo icyiciro cye gitumbagire. Ah, byashoboka. Wabyumvise, Ibyo byo Faustin? Ndabyemeye. Wabyumvise ikintu cyari giseba? Byashoboka ko ari kwereka amakipe ko Rompara Rayon ni imushaka. umwesikoro, ni umukinnyi w'umwesikoro, arimo arakora ibintu bya chantage nyamibona hano mu Rwanda ku bakinnyi bamwe na bamwe, afata nimero ya telefone y'umuyobozi wamuhamagaye cyangwa afata proposal ya contrat y'indi kipe, Oya, agahita yereka ya kipe ashaka kujya Niba amatike ngibi ya abakinnyi contrat baba bafite ama deal hanze, hari igihe wenda ashaka invitation yo hanze akayereka ikipe kugira ngo asinye. Urumva itima kuri Rompara, yapfukamye wenyine abwira perezida wa Rayon, aramubwira ngo mbabarira nge nziyishyurira itike. Ibaze ko Rompara, urebe ukuntu ari Oya, mubi cyane. Rayon ni mubi. Aracyarimo. Namureke. Aracyarimo kubwira perezida wa Rayon Ntashaka undi. ngo nzaza. Icyo kwibaza, Nta kibazo. icyo kwibaza, Rayon irashaka nde usimbura Rompara? Hari abandi rero iri kuganira nabo. Uyu muntu ashobora kubaza umupira nubwo tutamuzi. Umuntu Rompara. wigira gutya, umuntu wigira gutya, Faustin. Oya, nta muntu Ashobora ukoroga kubaza utabizi. umupira. Arawuzi. Ashobora kubaza umupira Ariko hitima. ni ikibazo uyagukoroga ageze Uyu mu muntu ashobora Rwanda. kubaza umupira hitima ku Plan kigero B cyo iraba hejuru. iyihe? Hiti. Plan B Hitimana, icyo kuri kwibaza, equipe ya plan Rayon B Sport. niyo ikenewe kuri Rayon. Kuko Rompara Rompara ntibamureka. biragaragara yuko Yarabagoye. Ese Rayon okwi iramujyaho? Erega nubwo tuvuga ibyo tuvuga byose, Abareba ntibanakure y'amaso ku muntu bita Rompara. Uyu munsi cyangwa ejo n'ejo bundi ashobora kuvuga ati perezida nuriye indege. Oya, You never know. oya, ni mureke. Birashoboka. Azaza atunguranye. Ariko ntibamukire muri plan. Ntazongere kumuhamagara. Icyo nanjye nicyo niwe wamuhamagaye gasi, perezida wamuhamagaye ni Rompara wihamagariye. Ni ukuvuga ngo n'ejo ashobora kuzahamagara perezida akavuga ati perezida, nitumye tike. Nabonye tike ariko ntiyuzuye, nyongera wenda 1000. Perezida wa Rayon azabireke, Ntabyo ntazabikore. keretse Perezida wa Rayon ntabivugirika. Ntazabikore, we azaze niba yumva ari committed gukinira Rayon Sport. Perezida wa Rayon Jean Fidele azavugane na Rompara ari i Kanombe, Ubu hari icyo avuga ati ndi i Kanombe, imodoka irahari, ngeze aho Rayon hari icyo abantu banenga ubuyobozi bwa Rayon. Hari ibyo umuntu yabanenga pe. Uyu Ntabwo ari de uruhare rwa hari komite icyo urumva ko abayobozi bari batakoze Perezida amatike 3 itima tike 3 ku muntu umwe. Baragerageje nubwo bigaragaza ko bari gufailinga wenda, ariko ubushake bwari buhari bwo kuzana umukinnyi mwiza. Ese Utekereza kuzana. Ahubwo ikindi kintu nibaza, umuntu afashe indege akajya Kinshasa, hari icyo byamara? Kumushaka se? Oya. Hari icyo byamara? Rayon nimureke. Kumushaka, wamushyiramo umugozi si yanagukwepa, ahubwo ugasigara wibaza uti nagendeye iki? Umuntu uramwoherereza itike n'amafaranga. N'amafaranga. Hanze yavuze ko bine yabicakiye. Isaha yo guhaguruka yagera agakuraho phone, akabeshya ibintu ngo yataye ibyangombwa. Oya, nta mpamvu yo kujya iyo za Kongo. Rayon nishakira ahandi, itekereza abandi. Kuri Mugaru watubwiye ko bigoye kubera ko Kuri Mugaru biragoye wenda wenda ko ko yashakaga no yakiniye kuza ikipe y'igihugu mu myaka yashize, ariko Rayon yashakira ahandi. Gusa ikigoye muri aka karere, hari umwataka Rayon iri bubone cyangwa umuwinga aho hatari? Barahari benshi bari mu biganiro na Rayon Sport, barenze batatu. Nabo uyu munsi ntabwo turi bubatangaze kubera ko bitararangira, ariko umunsi bizarangira, hari n'uwagombaga koherezwa itike ejo hashize, ndaza kubimenya. Rayon Ndaza Day kureba niba iraba hari bamuhereje. izina riremereye. Ntabwo byagera kuri Rayon Day nta mazina, ntibishoboka. Icyo cyo nakigupromise. Icyo umureye Wakwereka akeneye. icyo abareba. Rayon Day iraba Hari abamaze kuza bambirizi, turabishima. Icyo cyo Ariko Bambirizi hakenewe abandi turanabareba bakinnyi. uyu munsi, ntacyo bitwaye. Ariko hari izina rihari rihuruza umufana. Ngewe icyo nabapromisinga, sindi umuvugizi wa Rayon, sindi umuyobozi wa Rayon, ndi umunyamakuru ushaka amakuru akamenya ikijya mbere muri buri kipe hafi ya zose. Ni uko kuri Rayon Day hari amazina azaba ahari, kandi birashoboka ko muri iki cyumweru tugiye gutangira bizaba Izina byarangiye, rizafungirwa Godiyo. imbunda zizaba zamanuka. Izina uzafungira Godiyo rirahari. Hari amazina azamanuka hitima, sindamenya ngo ni uyu n'uyu, ariko hari amazina agomba kumanuka. Impamvu abareba batagomba kugira impungenge, bakanatuza, bagashyira umutima mu gitereko, nuko amafaranga miliyoni 100 akarere ka Nyanza kagombaga Rayon Sport, mwemerewe mu nteko rusange bababwiye, Nyanza yamaze kurekura amafaranga. Ahari Yazitanze. amafaranga ntabwo habura umukino.